kwa telefone turi kumwe na Kayitesi Jidance, ni umwanditsi w'ibitabo ariko akaba n'umuyobozi wa Ibuka mu gihugu cy'Ubudage. Dukunze kuganira n'ubundi hano kuri Connection TV, ntabwo ari ubwa mbere abadukurikira bagiye kumwumva. Impamvu tugiye kuganira nawe ni irebana na kimwe mu bitabo yanditse, ni igitabo cyitwa Choosing Resilience. Hanyuma kikaba ari igitabo kigaruka ku makuru atandukanye ngiye kutubwiraho. Igitabo yashyize ahagaragara ku munsi w'ejo. Kayitesi Jidance, uranyumva neza? Yego, ndawumva cyane rwose kandi murakoze cyane. Nari maze kubwira abadukurikiye ko wandika ibitabo. Mbere yuko wenda tujya kuri iki gitabo nyirizina, wabanza ukatunyuriramo muri make ibitabo wandika biganisha mu murongo ki? Ni ibitabo biba bifite ubutumwa buteye bute? Navuga ibitabo nandika bushingiye ku mateka yacu nk'umunyarwandakazi, nk'umunyarwanda warokotse Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda. Nandika muri uwo murongo, kandi igitabo nashyize hanze cya mbere muri 2009 cyitwa A Broken Life. Cyo kibanze kuri temoignage yanjye na mbere ya Jenoside yakorewe Abatutsi, uburyo twabagaho, uburyo nabanaga n'umuryango wanjye, hanyuma hakazamo temoignage, hanyuma hagakurikiraho ubuzima bwa nyuma. Hanyuma iki gitabo cyagiye ku mugaragaro ejo hashize, akaba ari Choosing Resilience. Icyo gitabo numvaga ko mu ishusho y'icya mbere nifuzaga ko umuntu uzasoma icya mbere akibaza umuntu ubuzima yanyuzemo, ese nyuma byagenze gute. Ariyo mpamvu rero nashatse kwandika icyo gitabo cya kabiri cyo kwerekana uburyo abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi, nubwo twanyuze muri byinshi bikomeye ariko twagizeho dufite ubuzima, twarashibutse, twarabyaye, nubwo twanyuze mu bikomeye. Akaba ari cyo muri icyo gitabo cya kabiri kivugaho. N'ibyo bitabo maze gushyira hanze, ariko hari n'ibindi bizaza, ariko ngenda muri uwo murongo w'abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi. Numva nkurikije izina ry'iki gitabo gishya Choosing Resilience, numva ari nko guhitamo ubudaheranwa. Hakubiyemo strategi umuntu akoresha ngo agire ubudaheranwa? Ese harimo uburyo wagiye urwanya guheranwa? Sa nk'utubonjamo gake abantu bamenye uburyohe bw'ibyo bazasomamo. Okay, navuga wenda na sharinga wenda nibyo twaganiriyeho ejo na abitabiriye cyane, kandi wenda nanabashimira. Nubwo urumva kuba mu Budage ukaba numvaga byari mu rurimi rw'Icyongereza, ariko abantu baritabiriye benshi. Hanyuma wenda nabasharingaho ibyo twaganiriyeho ubuzima nk'umuntu warokotse Jenoside yakorewe Abatutsi, ukaza gutura muri iki gihugu ahantu uri umwirabura, discrimination ihaba, urumva unyuze muri ayo mateka, warangiza ukaza n'ahandi ukagira ahantu ugashakisha ahantu urimo kuvuga, wumva ko aho wabona iwanyu ni hehe, aho kumva kugize. Nubwo navuye mu Rwanda ntago navuye mu Rwanda ku buryo ku bwa famiye, ariko nabwo hano ntago biba byoroshye uri hano n'abantu discrimination. Hanyuma ibyo mbasharingaho ko uburyo nanyuzemo, ariko ni bimwe nagiye nkorerwa by'uburasisti, ariko narakomeje kandi ubuzima burakomeza. Hanyuma harimo ibice bishobora gufasha umuntu, yaba ku muntu wanyuze muri Jenoside yakorewe Abatutsi, yaba ku muntu wese wanyuze mu buzima bukomeye. Hari igice kibivugaho uburyo opportunity zose umuntu abona mu mashuri se, nk'uko navuga ngo nk'uwarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi twagize opportunity y'uko twishyurirwa amashuri, fate iradufasha. Hanyuma mbese ibice bimwe byagenda bigufasha kugira ngo mu murongo uri positive, umurongo mbese wumva ko ugomba kubaho ko, kandi ukagerageza kuba waberaho n'abandi n'abo twabuze. Numva ni muri ibyo bice, ni byo bice bishobora kuba byafasha abantu cyane cyane kuri chapter ya gatanu.
Reka tugaruke no muri event nyirizina. Narebye mu mafoto yabo mwari muri kumwe, harimo bamwe mu Banyarwanda ariko harimo n'abanyamahanga, niba arabo muri icyo gihugu. Ese ujya guhitamo abantu baje muri icyo gikorwa nyine, abafite aho bihuriye na communauté y'abarokotse Jenoside bari aho ngaho, wenda bibumbiye muri Ibuka, cyangwa washyize invitation ahabona abantu bose baraza? Ubwo ndakomoza kukureba nuza no mu Rwanda, kuko nabyo ndaza kubikubazaho, tumenye uburyo tuzamenya amakuru y'ukuntu tuzageraho, uzakironshingiraho. Mwabigenje mute? Murateganya iki? Murateganyiriza icy'u Rwanda? Nabyo tubikomozaho. Ubonye hano abantu tujya gutumira kubera ko iki gitabo ntago nacyandikiye abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi gusa cyane, wenda n'icya mbere nyandika numvaga wenda ari bo, ariko n'ahantuye cyafashije abantu benshi bituma nshobora no kuba nakwandika n'icyo cya kabiri. Rero mu gutumira nashimira K26 ni ahantu twari dufitanye partnership kugira ngo ino event iba yagira yabaho, hanyuma n'umujyi ntuyemo uburyo bamfashije. Hanyuma rero twafatanyije dutumira abantu bose, ntumira abantu bose, ariko abantu bitabiriye benshi n'abatuye muri uyu mujyi, cyane cyane ko noneho byari mu Cyongereza, numvaga kwenda nta bantu atari bw'ubwitabire bwinshi, ariko baraje Abadage benshi. Hanyuma nshimira n'Abanyarwanda baje kandi baturutse kure. Hanyuma twari twashyize hanze, dushyira muri newspaper, dushyira ahantu hose ku buryo buri wese yari welcome, buri wese yagomba kwitabira abishoboye. Rero bose rwose baritabiriye kandi byarananshimishije. Hanyuma rero nkurikije mu Rwanda, cyane ko ukwezi gutaha nzaba ndi mu Rwanda kuri 26 gushize nzaba ndi i Kigali. Hanyuma mvuga ngo tuzaba tuzi icyo gitabo kizaranshinga na byo, nubwo tutari nubwo ntari na namenya ngo ni hehe, ariko bizamenyekana mu gihe kiri imbere. Ariko umuntu uzitabira rwose kizamufasha kandi uzashobora no kuba yagisoma, kuko buri wese yakwitabira. Ntabwo ari ukuvuga ngo nibuka ngo ni abantu bo muri Ibuka gusa bagomba kwitabira, n'abandi bose buri wese yakwitabira, kuko icyo gitabo cyamufasha muri byinshi. Turimo turagana ku musozo rero, aha tukibaza ngo ku muntu uzifuza kuba yakigura, yagitunga, akagisoma yitonze cyose, ko cyakabaye akanagisubiramo, kugeza ubu yaba ari uri mu bihugu byo hanze, kuko kuri Connection TV abantu badukurikira bari hirya no hino, yabasha kukigeraho gute? Biramusaba ubushobozi bw'amafaranga bungana iki? Hanyuma no mu Rwanda nuza se uzagicapa, ugishyira, baza kimiritipliya bagishyire mu masomero hano mu Rwanda, ku buryo tubasha kukibona. Mbese kimwe wasohoye ubushize bwo, abagishaka bo bagikura he? Nabyo wabivugaho. Ok, murakoze cyane. Ndibaza igitabo icya mbere kamvuge ku cya mbere. Icya mbere ushobora kukibona online kuri platform zose zishoboka. Ushobora kwandika izina ry'igitabo A Broken Life, ushobora kwandika amazina yanjye yombi Jidance Kayitesi, ukaba wakigura kuri platform wumva ushaka, Amazon, eBay, ahantu hose ushobora kuba washaka kukigura. Kandi n'umuntu washobora kuba agifite, kubera ko mfite na house publisher, inzuzi publisher, nayo ushaka kujya kuri website ukaba wayisura. Hanyuma nubwo hatari hawe uburyo bwo kugurisha, ariko ushaka gukoresha imeri yacu ukandikaho, hanyuma n'igitabo nkaba nakikoherereza. Icyo gitabo kigura amayero 15 kuri online, ariko iyo uguze kuri no kohereza urumva biriyongera, kigura amayero 20 ukiguze kuri njye, kuko ndanagusinyira. Hanyuma icya kabiri nabyo nuko nguko, ushobora nabwo ni online platform zose ushobora kujyaho, nkuko nabivuze mbere, akaba ariho ushobora kubona icyo gitabo. Kandi ushobora nawe kunyandikira kuri social media zanjye zose, ukaba wanyandikira ushaka ko kituruka iwanjye, nkaba nanagusinyira, ukaba wankontakita. Murakoze.
Kayitesi, tugana ku musozo, hari ubutumwa bwihariye wagenera abakunzi b'ibitabo byawe cyangwa se n'abumva ururimi rw'Ikinyarwanda muri rusange? Murakoze cyane. Icyo na ubutumwa natanga ni ubutumwa bw'ihumure bwo muri iki gihe, muri iyi minsi turimo kwibuka abacu bazize Jenoside yakorewe Abatutsi, bicwa urw'agashinyaguro, kuko byabayeho hari abababaye ku mutima, hari abafite ibikomere ku mubiri. Nagira ngo mbabwire ngo impore nimukomere, ntimuheranwe n'agahinda, turahari kandi reka tubereho abacu. Numva ariyo mesaje nabwira abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi. Hanyuma nkaba navuga ngo muzasome ibitabo byanjye, kandi iki gitabo kigize cyo guhitamo ubudaheranwa, Choosing Resilience, ni igitabo kizafasha buri muntu wese, kandi iki gitabo kizamufasha mu buryo bwose: gupulaninga finance yawe, ubuzima ushobora kubamo, kugira mindset, uburyo bwose ushobora kubaho. Harimo ingingo nyinshi zishobora kugufasha mu buzima kugira ngo ube wagira ubuzima bwiza, udaheranwe n'agahinda, ukaba wagira ubuzima bwiza. Ngaho murakoze Connection TV, ndashimira cyane ukuntu mukunda kuntumira kenshi tukaganira ku bitabo ndetse n'ibindi bitandukanye. Murakoze cyane. Turagushimiye cyane, nawe uburyo witabira kuganira natwe biratunezeza. Kayitesi Jidance niwe twaganiraga ku murongo wa telefone, ari mu gihugu cy'Ubudage, akaba ari umuyobozi wa Ibukara mu gihugu cy'Ubudage, n'umwanditsi w'ibitabo. Igitabo cye yanditse mbere, nk'uko mwakomeje kubyumva, ni igitabo yise A Broken Life. Icyo gitabo nacyo ushobora kuba wagisoma cyangwa se wakigura muri ubwo buryo. Twakoranye ikiganiro nawe, kiri no kuri no YouTube channel yacu, atubwira ibijyanye n'icyo gitabo cyitwa Broken Life, kinakubiyemo n'ubuhamya bwe yanyuzemo mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi, uburyo yarokotse, inzira yanyuzemo, uko yageze mu Budage, byose bikubiye muri icyo kiganiro twakoranye. Ushobora kujya hasi mu biganiro byatambutse ukabasha kukibona. Hanyuma ngukangurira kuba nanone uzakurikira iki gitabo cye gishyashya cyitwa Choosing Resilience, guhitamo ubudaheranwa. Ubwo nabwo ukumva amakuru ndetse n'inyandiko ze icyo zigamije gufasha buri wese.